hari amadini rero akomeye arindwi ku isi. Idini rya mbere ni Hinduisme yabayeho kera, rikorera mu Buhindi no mu Buyapani no mu Bushinwa. Idini ryitwa Buddhisme, idini ryitwa Zoroastrianisme rifite icyicaro muri Iraq, idini ryitwa Judaisme ry'Abayuda, idini ryitwa Islamu, idini ryitwa Animisme rya Gihanga kubirabura Gihanga ba Ryangombe, hakaba n'idini ryitwa noneho akaba ari atandatu. None rya Gihanga ubwo si ryo mu Rwanda gusa se arubwo ari ryahandi na buri gihugu cyo kira Gihanga. Yesu ataraza buri Kenya agiraga Imana, Tanzania ikamugira, noneho Gihanga ni za Gihanga nyinshi ariko zose zikitwa Animisme. Animisme ni iryo dini rya Gihanga. Ubwo ndavuze ngo hari Hinduisme, Buddhisme, Zoroastrianisme, Judaisme, Islamu na Animisme. Niyo madini akomeye. Christianisme rero baje kuyita idini ariko ititwa idini. Umuntu akwigisha kwambara atakwambika. Umuntu akwigisha kurongora atagukwerera. None ibyo bintu bigishiramwe amategeko ni idini. Ubundi Yesu Kristo ntabwo amategeko yashizeho. Urabona akazi niyo nyigisho z'abadayimoni ziri muri Timotheo ya mbere igice ca 4. Itoro ni umudendezo, ntabwo ryongera gukorera imitwaro. Nko kuvuga ngo tuje muri Noheli gusenga ku munsi wa Noheli, ibyo ribaye itegeko. Kuko utagiye gusenga kuri Noheli ugasenga ikindi gihe wakumvirwa. Ariko hari abashobora kuvuga ngo ntiwakumvirwa. Bamwe basenga ku isabato bavuga ngo udasenga ku isabato ntazaja mu ijuru. Iryo rihindutse itegeko. Udasenga ku cyumweru ntazaja mu ijuru. Iryo rihindutse itegeko. Mu Baroma rero ho haravuga kuko ari umudendezo. Ibice 12 umurongo wa 5 harabanga umuntu umwe yubahiriza umunsi umwe akawurutisha iyindi. Chimani reba ni ibyiza bakoze mu munsi ntabwo ari izina ry'umunsi. Uvuga ngo wakoze neza ku wa mbere arakizwa kandi Imana iramwumvira, n'uwasenze ku wa kabiri Imana iramwumvira, n'uwasenze ku cyumweru Imana iramwumvira. Ariko yabaye iteye uvuga ngo Imana yumva basenze ari uko basenze ku isabato ibari hindutse idini. Imana yumva basenze ari uko basenze ku cyumweru bari hindutse idini. Nta mudendezo. Cyo gihe abantu bahora bikanga rero ngo ngo wa munsi uratambutse ntasenze. Ntumenye ko usenze ku cyumweru no ku wa mbere nawe yumvirwa ngo wasenze ku sabato. Gusenga everyday, gusenga buri munsi. Nusenga uzanesha, nunanigwa gusenga uzaneshwa. Senga. Bakunzi bagusenga everyday, n'ubundi twongeye kubashimira ukuntu mudahwema kutugaragariza yuko mugenda mudukurikirana, kuko iyo tugiye tubona wenda muri iki gihe gishize igihe twatangire tukabona abantu hiyongereyeho abantu 20, 30, 50, tubona yuko hari ikintu gikomeye muba mwadufashije, ndetse muzajye mudufasha no gusharinga ahantu hatandukanye kugira ngo ubutumwa bugende bugera ahantu henshi hatandukanye ku bantu batabuzi. Twongeye kwakira n'ubundi pasiteri ugiye kutwibwira n'ubundi nk'ibisanzwe ku bantu bashyashya, nibyo mvuga wenda abo mfata nk'abashyitsi abo dusanga ngo baba bamuzi. Pasiteri tugiye kugusaba wibwira abantu bashyashya, nanone unadusengere dutangire utugezeho. Gushimiye uyu mwanya mwiza uduhaye kubw'imbabazi zawe, turi imbere yawe tugiye kuganira amagambo yawe, ubane natwe kandi utiyobore kugira ngo imitima ya benshi yumva amagambo ibashe guhindurwa nayo, kandi ubugingo bwa benshi babashe guhemburwa uyu munsi wa none kubw'ijambo ryawe, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amena. Tugiye kuganira uyu munsi wa none, tugiye kumenya itandukaniro riri hagati y'idini n'itorero. Idini n'itorero turasoma muri Matayo ibice 15 umurongo waho uwa mbere turageza ku murongo wa 8. Nuko abafarisayo n'abanditsi bavuye Yerusalemu babazaho Yesu ari, baramubaza bati, niki gituma bigishwa bawe bataziririza imigenzo y'abera, ntibajabike y'abakera, ntibajabike intoke mu mazi bagiye kurya? Nawe arabasubiza ati, arababaza ati, namwe niki gituma mucumura itegeko ry'Imana imigenzo yanyu? Kuki Imana yavuze iti, kuko Imana yavuze iti, wubahe so na nyoko, kandi iti, ututse se cyangwa nyina bamwice. Ariko mwebweho muravuga muti, umuntu wese ubwira se cyangwa nyina ati, icyo najaga kugufashisha nagituye Imana, umeze atyo
ntahatwa kubaha se cyangwa nyina. Nuko ijambo ry'Imana mwarihinduye ubusa ngo mukomeze imigenzo yanyu mwandyarya mwe. Yesaya yahanuye ibyanyu neza ati, ubu bwoko bunshimisha iminwa ariko imitima yabo imba kure, bansengera ubusa kuko inyigisho zabo bigisha ari amategeko y'abantu. Hariya ku murongo waho wa 16 aravuga ngo aramubaza ati, mbese namwe ntimurajijuka? Ntimuzi yuko ikintu cyose kigiye mu kanwa kija mu nda kikanyura mu nzira yacu, ariko ibiva mu kanwa biba bivuye mu mutima, ibyo nibyo bihumanya umuntu. Kuko mu mutima w'umuntu ariho haturuka ibitekerezo bibi, kwica no gusambana no guheheta, kwiba no kubeshera abandi n'ibitutsi. Ibyo nibyo bihumanya umuntu, ariko kurisha intoke zitajabitse mu mazi ntiguhumanya umuntu. Turareba idini n'itorero. Idini ni uruhurirane bw'amategeko n'imihango abantu bitaho bakabyimenyereza kugira ngo bashake Imana. Nuvuga ngo mu dini umuntu ni ushaka Imana, arishakishije amabwiriza n'amategeko kugira ngo abashe kugera ku Mana, niryo bita idini. Hari amadini rero akomeye 7 ku isi. Idini rya mbere ni Hinduism, yabayeho kera, rikorera mu Buhindi no mu Buyapani no mu Bushinwa. Amadini akomeye na 7 ku isi. Idini ryitwa Hinduism, idini ryitwa Buddhism, idini ryitwa Zoroastrianism rifite icyicaro muri Iraq, idini ryitwa Judaism ry'Abayuda, idini ryitwa Islamu, idini ryitwa Animism rya Gihanga kubirabura, Gihanga baryangombe, akaba n'idini ryitwa noneho akaba ari 6. None rya Gihanga ubwo si ryo mu Rwanda gusa, se harubwo ari ryahandi na buri gihugu kira Gihanga. Yesu ataraza buri Kenya yagiraga Imana, Tanzania ikamugira, noneho Gihanga ni za Gihanga nyinshi, ariko zose zikitwa Animism. Animism ni iryo dini rya Gihanga. Ubwo ndavuze ngo hari Hinduism, Buddhism, Zoroastrianism, Judaism, Islamu na Animism. Niyo madini akomeye. Christianism rero baje kuyita idini ariko ititwa idini, kuko nayo yaje irimo kuramya, ikazamo gusenga, ndetse akabamo no gutamba ibitambo. Bamwe baza kuryita idini, ariko Christianism ntiyari idini, ahubwo yari ubugingo, niryo torero. Andi ni amadini uko ari 6. Iryo rya 7 bita idini ni itorero, kuko Christianism ntabwo ari idini, ni itorero, kuko ni ubugingo, ntabwo ari amategeko. Ubundi ijambo ry'Imana rivuga ko idini rigendera ku bihango n'amategeko, na itorero ni umubumbe w'abantu bake bahamagawe, sibo bashaka Imana, ahubwo Imana niyo yabashatse binyuriye muri Yesu Kristo. Nuvuga ngo Imana yabihishuriye binyuriye muri Yesu Kristo. Nta mihango basabwa rero, nta n'amategeko basabwa, ahubwo hari amategeko y'imirimo, akaba n'amategeko yo kwizera. Hariya mu Baroma igice cya 3 murongo waho wa 27 hari amategeko y'imirimo na idini ry'Abayuda, hakaba amategeko yo kwizera ari ryo torero. Ubwo noneho rero amategeko yo kwizera niyo agenga itorero, uwo mubumbe w'abantu bake bahamagaye kuva mu bisi kugira ngo baje ukwabo bakorera Imana kubw'umuhamagaro. None Imana ikabihishura muri Yesu Kristo. Ubwo ni Imana yabatoranije, ni Imana yabashatse. Naho ku idini abantu ntibashaka Imana. Noneho rero idini rigaragazwa n'iki? Umuntu ashobora kuvuga ngo ndakora ibi ngo noneho nshimwe n'Imana. Icyo gihe ni mu dini, kuko hari amategeko ugenderaho. Bati kugira ngo Imana inkunde nshikirane nayo nuko nasenga inshuro 10 ku munsi. Undi akabati nuko natanga amaturo menshi. Undi akabati nuko nakwitanga ku nyubako y'urusengero. Ibyo bigendera mu mategeko abwirijwe n'abantu, nibyo bita idini, kuko Imana ntigukunda kubera batazi cya 10. Ariko maze dusobanurire, uravuze ngo hari mu idini abantu bashaka Imana, abantu bashaka Imana, ariko mu itorero Imana ishaka abantu, yishurira abantu inyuze muri Kristo. Yego.
biratandukanye. Mu dini abantu nibo bashaka Imana bagendeye mu mategeko, kandi amategeko y'abantu cyangwa y'Imana y'abantu gute? kuko hano twasomye ngo ubu bwoko bumpimbarisha iminwa ariko imitima yabo imbakuri, bansengera ubusa kuko inyigisho zabo ari amategeko y'abantu. Nuvuga ngo ya mategeko y'Imana Kristo amaze kuza yarayasohoje, abona kuba none haya Kristo. Bisobanura ngo Yesu ntabwo yaje gukura amategeko, ariko aya mategeko abayuda bayagenderagaho kugira ngo bashake Imana. Ariko noneho Yesu aje abantu batsindishwa no kwizera Kristo badatsindishirijwe n'amategeko. Kuvuga binyuze muri Kristo ubwo ya mategeko yose ubu yasohoje kuko ari we mwami wayo. Uwizeye Yesu Kristo rero nta kindi asabwa. Urugero, umwambuzi ku musaraba wihariye, ndi kugereranya idini n'itorero. Umwambuzi ku musaraba wihanye, Yesu yaramubwiye ngo uyu munsi turi bane muri paradiso. Nukuvuga ngo uwo mwambuzi deja yarabambwe ku musaraba hamwe na Kristo, iburyo bwe undi bumoso bwe, Yesu Kristo ari hagati. Ariko watuye neza akatuza mu kanwa ke ko Yesu Kristo ari umwami kandi akizera mu mutima we k'Imana yamuzuye mu bapfuye ngo azakizwa, yemera ko ari umunyabyaha, yemera ko Yesu Kristo agira icyaha, kandi azirikana ko Yesu Kristo azagaruka mu bwami bwe. Ntiyarara akabatijwe. Yesu aramubwira ngo uyu munsi turi bane muri paradiso. Yaba yari ryarabaye idini byari kumanza kumubwira ngo banza wigira umubatizo, ugire naho usengera hitwa izina. Ico kintu rero kiguha amategeko kugira ngo ugere ku Mana, nico bita idini. Nubanga idini ikiranga idini mbese. Ubundi Christianisme ntabwo yari idini. Urugero rw'igaburo ryera, abagatulika baja kwigaburo buri ku cyumweru uko bateranye. Abaneo no ku cyumweru mu cyumweru hagati yo bateranye bapfa guterana gusa n'amaterano ya nimugoroba, iyo bateranye bagira igaburo. None aba Pentecote baja kwigaburo rimwe mu kwezi, abadivantiste bakaja kwigaburo rimwe mu mwaka. Ibyo ntaco bigabanije ku mukristo, ntari ico byongereye ku mukristo ko na amategeko. Icyangombwa ahubwo ni ikiva mu mutima, kwa kwegera igaburo kwawe, kwibutsa urukundo rw'Imana, kwibutsa urupfu rwa Yesu, kwibutsa ko tuzabana na Kristo mu ijuru. Iyo habaye urwo rwibutso, Imana ntibara ngo bagiyeho kangahe. Rero iyo abantu babara ngo kangahe mugatanga formule, ni idini. Neze pastor, abantu noneho bakurikije ibyo byose ariko batagiye kwigabura. Nuvuga ngo ntabwo abantu bashobora gutandukanya idini n'itorero, ahubwo barabivangitiranye ku buryo udashobora kurisesengura. Tuvuge ikiranga idini by'ukuri. Umuntu akwigisha kwambara atakwambika. Umuntu akwigisha kurya atakugaburira. Umuntu akwigisha kurongora atagukwerera. None ibyo bintu bigishiramwe amategeko ni idini. Ubundi Yesu Kristo ntabwo amategeko yashizeho. Urabona akazi niyo nyigisho z'abadayimoni ziri muri Timoteyo ya mbere igice cya 4. Avuga ngo mu minsi y'imperuka, no Timoteyo ndakubwira idini uko rimeze. Timoteyo ya mbere igice cya 4 umurongo wa mbere, ariko umwuka avuga yeruye ati mu bihe bizaza bamwe bazagwa bave mu byizerwa, bite ku myuka iyobya n'inyigisho z'abadayimoni, bayobejwe n'uburyarya bw'abigisha b'abanyabinyoma bafite inkovu z'ibyaha mu mitima yabo nk'izubushe, babuza kurongorana, baziririza ibyo kurya Imana yaremye kugira ngo abizera bakamenya ukuri, babirye bashima, kuko iby'Imana yaremwe byose ari byiza, ntihari mico gutabwa iyo cakiranywe ishimwe, kuko cezwa n'ijambo ry'Imana no gusenga. Hano aravuga ngo ikikurambira idini, bashiraho itegeko kugira ngo ube pastor ugomba kuba utararongoye. Ihindutse idini, kuko kuba pastor ni umuhamagaro. Uwo muhamagaro ushobora kuza ku muntu utararongoye gukaza no kuwarongoye. Ariko ishize yitegeka amabwiriza ngo kugira ngo ube pastor hano nuko utarongora hitoro ry'abagatulika. Kugira ngo ube pastor nuko waba ufite umugore nk'abaporoso. Iyo hagiye hayo mabwiriza y'amategeko ntaho bihure n'umuhamagaro w'Imana, waba pastor ufite umugore cyangwa utagira umugore, ariko biterwa ahubwo n'umuhamagaro uri mu mutima wawe. Nose aho ikibazo kirahungana none
niba Yesu yaravuze ngo abantu nyine bamukurikiye bagera ikirenge mu cye, harimo kubatizwa mu mazi menshi n'ibindi bitandukanye, tukaba tuzi ko hari amadini harimo abagatulika, harimo numva n'abangirikani bamwe na bamwe hari babatizwa ku gahanga. Ubwo se baba bakurikije bageze ikirenge mu cya Yesu, ubwo nta ngaruka byazabageraho? Ndi kuvuga ngo kugera ikirenge mu cya Yesu ni ingenzi, ariko noneho Yesu yemeye umwambuzi wihanye ku musaraba atabatijwe. Bigaragara ko icyo Yesu atemera ni ukugira umugozi uboha, kuko Yesu yaduhamagariye umudendezo. Hari sirikonsazi ishobora kuba ukaja mu ijuru utarabatijwe, igihe habaye intambara wari umaze kwemera ijambo ry'Imana, wari umaze kumenya ukuri, mukiruka uri umukristo cyane. Noneho rero umuhamagaro w'Imana ntabwo ushiraho amategeko, kuko Imana ari ishaka abantu. Paulo yarabivuze hano mu Bakorinto ba mbere igice cya 7 umurongo waho wa 6 n'uwa 7, aravuga ngo nakwifuza ko umuntu wese agiriwe mugore, ngo ariko kubwo kwirinda gusamba nakwifuza ko buri wese aba nkanje. Niko avuga. Abakorinto ba mbere igice cya 7 umurongo waho nuwa dutangiriye ku murongo waho wa 6 hano wa 5 ntimuki 6 umugabo ahe umugore we ibimukwiriye, kandi n'umugore nawe abigenze atyo ku mugabo we, kuko umugore adatwara umubiri we ahubwo gutwarwa n'umugabo we, kandi n'umugore nawe nuko ntatwara umubiri we ahubwo gutwarwa n'umugabo we. Ku murongo wa 6 ariko ibyo mbivuze ku bwanje si amategeko mbategeka, sintegeka, kuko nashaka ko abantu bose bamera nkanje, ariko umuntu wese afite impano ye yahawe n'Imana, umwe ukwe undi ukwe, uko wese agira impano ye. Nakwifuza ko abantu bose bamera nkanje. Hariya none rero hano ibyerekeye ibyo mwanyandikiye, ibyiza nuko umugabo adakora ku mugore, ariko kubwo kwirinda gusambana buri mugabo wese agira uwe. Bisobanura ngo uwashobora kwirinda yakora umurimo w'Imana, ariko niba utashobora kwirinda rongora kugira ngo utabinsambanye. Nukuvuga ngo kutarongora hano yarabivuze 38 haravuga ngo nuko rero kubw'ibyo urongora akora neza, ariko utarongora niwe urushaho gukora neza kubw'umurimo w'Imana. Nuvuga ngo iyo warongoye ugira ibindi uhuzemo kugira ngo unezeze uwo mwashakanye. Byanditswe ku murongo wa 32. Uwarongoye yita kuwo bashakanye akabura umwanya wo gukora umurimo w'Imana, n'uwarongoye nuko yita kuwa mushatse kugira ngo amunezeze akabura umwanya wo gukora umurimo w'Imana. Ariko ijambo ry'Imana avuga ngo urongoye nawe nta cyahakoze, ariko utarongoye nawe nta cyahakoze kubw'umurimo w'Imana. Bisobanura ngo ku Mana nuwahamagawe ni ukora, si uwarongoye cyangwa se utararongoye. Aha rero abantu barabyicara bavuga ngo ugomba kurongora ngo ube pasiteri. Oya, ugomba guhamagarwa ngo ube pastor. Nese pastor, bwo reka tuvugisha ukuri. Niba ari uko bimeze, ubwo amadini ntiyaba hari zaba ari nk'inyigisho z'ibinyoma ashyiraho. Ijambo ry'Imana avuga ngo bansengera ubusa kuko amategeko yabo ari inyigisho z'abantu, nibihimbana abantu baremekanya, bamwe bafite inyungu. Ubwo rero niba ari byo muri iki gihe nta bakristo bagera, ahubwo hari amadini atandukanye, abantu bigira idini. Kandi Yesu yaraje, Yesu amaze kuza ntaho ryari kwiye kwitwa idini, ryari kwiye kwitwa ubugingo. None kuko ari itorero, twese turi ingingo z'umubiri wa Kristo, kandi Kristo ni umutwe w'itorero, kandi buri wese ni urugingo rwa mugenzi we. Ubwo nukuvuga ngo kuko Kristo ari we mutwe w'itorero, kandi ijambo ry'Imana rikavuga ngo kwizera kutaraza twabohaga dutsindishirizwa n'amategeko, dutegereje kwizera. Ariko kwizera kumaze kuza hano mu Bagalatiya ntitwa tugitwarwa na wa mushorera. Hano aravuga mu Bagalatiya ibice ni Abagalatiya ibice 3 wala ni 3. Aravuga ngo icyakora uko kwizera kutaraza twarindwaga tubohewe gutwarwa n'amategeko, dutegereje kwizera kwari kugiye guhishurwa. Ubwo nibwo buryo amategeko yatubereye umushorera wo kutugeza kuri Kristo ngo dutsindishirizwe no kwizera. Ariko kwizera kumaze kuza ntitwaba tugitwarwa na wa mushorera. Bisobanura ngo Yesu Kristo amaze kuza ni muri we, nukuvuga ngo umubiri twese turi ingingo z'umubiri we. Nukuvuga ngo Yesu Kristo
ibyo byose by'amategeko byari igicucu cy'ibyari bigiye kuzaba, ariko umubiri wose uhorera muri Yesu Kristo. Yesu Kristo kuko ari we mutwe w'itorero, nta mategeko adusaba. Uja kugaburo rimwe mu mwaka Imana iramwemera. Uja kugaburo buri rimwe mu kwezi iramwemera. Uja kugaburo buri munsi Imana iramwemera. Yesu gusa yaravuze ngo bibe urwibutso kubw'urukundo rwe n'urupfu rwe, kandi bitwibutse ko tuzabana nawe igihe kimwe tugasangira mu bwami bwe. Nicyo byashaka gushushanya, ariko Imana ntireba umubare ugenwe n'amategeko y'abantu. Noneho rero umuntu akwigisha kwambara atakwambika, ni idini. Umuntu akwigisha kurya atakugaburira, ni idini. Umuntu akwigisha kurongora atagukwerera, ibyo ni idini. Pastor, ariko banze dutandukanyiriza iki kintu. Abantu bapfuye mbere yuko mbere ya Yesu, ariko batarigeze bemera Imana, nyine bo wenda bagendera mu myumvire yabo ya kera y'Imana. Hano birahari mu Baroma. Noneho hakaba n'abandi bantu muri iki gihe n'aka kanya ubuturi, wenda bapfa ariko batarigeze bemera Yesu nk'umwami n'umukiza, ariko wenda barakoze neza, reka mbyite gutyo. Abo bantu bapfa b'iki gihe batakoze neza, nako bakoze neza ariko batigeze bemera Yesu, kuko ijambo ry'Imana riba rivuga ngo Yesu niwe uzatuma wenda tujya mu ijuru, niwe nzira n'ukuri n'ubugingo. Abo bantu ni beza, Imana irabashima, ariko banze inzira ntaho banyura. Suko Imana nta muntu yanga. Babaye batari bakabwirijwe ubutumwa bwiza se, batari bakabwirijwe ubutumwa bwiza. Hano ijambo ry'Imana rirahari mu Baroma igice cya 2. Abaroma igice cya 2 umurongo waho. Yesu amaze kuza, abamubwiwe ntibamwemere, abo bafite urubanza. Ariko hano mu Baroma ibice 2 umurongo wa 12, abakoze ibyaha bose bataza amategeko n'imbere ya Mose bazarimbuka badahowe amategeko, ko sabwa ari bo baratari yabaha. Kandi abakoze ibyaha bose baza amategeko bazacirwaho iteka ry'amategeko. Uwavutse mu gihe cya Mose amategeko harakayanga afite ikibazo. Ahangaha rero kuko abumva gusa amategeko atari bo bakiranuka ku Mana, ahubwo abayumvira nibo bazatsindishirizwa nayo. Abapagani ni buri kuvugaho badafite amategeko y'Imana, iyo bakoze iby'amategeko ku bwabo baba bihindukiye amategeko nubwo batayafite, bakagaragaza ko umurimo utegetswe n'amategeko wanditswe mu mitima yabo, ukahamya n'imitima ihana ibabwiriza, igafatanya n'ibitekerezo byabo kubarega cyangwa kubaregura. Kandi ndi nabyo Imana izatangaho umugabo ku munsi izaciraho abantu witeka muri Yesu Kristo ku byahishwe byayo, nk'uko ubutumwa bwiza nahawe buri. Ni ukuvuga ngo ibyiza Imana muri Yesu Kristo yanditse amategeko mu bwenge bwacu, yashira mu mitima yacu, ku buryo umuntu azi ko kwiba ari bibi atari yumva ubutumwa bwiza. Umuntu azi ko gusambana ari bibi atari yumva ubutumwa bwiza. None itegeko ryanditswe muri Matayo igice cya 7 umurongo wa 12 bavuga ngo icyo utifuza ko bagukorera nawe ntukabagikorera undi, ni itegeko rya bose. Si rya bose. Umupagani azi ko kwimana ari bibi, abimenya ryari iyo bamwimye. Hakuna mbere ya Kristo nuko byari bimeze. Mbere ya Kristo hari amategeko. Hari abantu bataza amategeko. Abo bataza amategeko ni ababayeho mbere y'ayo mategeko. Ariko harabayeho mu gihe cy'amategeko barayanga. Abo bazacirwaho iteka ryari. None kuvuga nk'ubu ngubu abantu b'iki gihe batemera Yesu. Batemera Yesu ariko bakora neza. Bakora neza ariko batemera Yesu, wenda kubw'impamvu runaka ntazi. Akavuga ati ngewe nzakora neza nigendere, sinzigera wenda njya mu gusoma Bibiliya no kugira indi myizerere, nzemera Imana, sibyo? Nkore neza nyirano. Ibyo rero byashoboka kuko ntabwo ari twe twishoboza, ni Imana idushoboza. Rero igushoboza muri Yesu Kristo. Ico gihe rero ntawashobora gukora ibyiza byuzuye udafite Yesu, kuko Yesu niwe ushoboza abantu. Ubwo iryo jambo ritariciraho abasiramu bose iteka. Baciraho iteka, ntabwo ari bose kuko baracariho. Na Yesu aracabwirizwa. Oya, ndavuga nyine ngo abasiramu bose imirimo myiza wakora yose ugapfura umusiramu. Yego. Ntago wajya mu ijuru. Ukire kukiriho ashobora kurokoka yemeye Yesu nyuma. Ariko wanze inzira n'ubugingo ntaho kunyura afite.
uwanze inzira ntaho kunyura afite, uwanga Yesu mu gihe cy'ubutumwa bwiza nta nzira nta bugingo. Kandi rero ntabwo twabasha gukora ibyiza kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo dutsindishirizwa n'ubuntu ibiduhereye ubusa ko gucungwa konoga muri Yesu Kristo. Hari avuga ngo gushorera imizi muri we kuba turi ingingo z'umubiri wa Kristo Yesu. Yesu Kristo akaba ari umutwe w'itorero, ni ukuvuga ngo ubwirijwe ubutumwa bwiza akabwanga nta bugingo afite. Nta bugingo afite kuko yibujije inzira n'ukuri n'ubugingo, nta bugingo. Ariko Imana ntimwanga. Ukiriho rero akaba atemera Yesu aracafite amahirwe. Imana nayo ijambo ry'Imana riravuga ngo ntitinze isezerano ryayo nkuko bamwe batekereza kwiritinza, ahubwo ngo dutegereza yihanganye idashaka ko hagira n'umwe warimbuka, ahubwo ko abantu bose bakizwa. Abatemera Yesu none rero bashobora kuzamwemera ejo, ariko Yesu niwe nzira. Ariko icyo navugaga nyine ubwo bo abapfuye batamwemera kubwo kumuhakana, yego ubwo bose bahita bacibwaho iteka ya mirimo yabo yose. Yabaciriyeho iteka ko nto dutsindishirizwa n'imirimo. Hano ijambo ry'Imana riravuga ngo kwizera kutaraza twari tubohe gutwarwa na wa mushorera amategeko, ariko kwizera kumaze kuza ntitwaba twarwa na wa mushorera, ahubwo dutsindishirizwa no kwizera Yesu Kristo. Rero Imana itanga Yesu Kristo yavuze ngo ukugira ngo uwizera wese atarimbuka, niko ijambo ry'Imana riha. Uwizera wese atarimbuka, ntari uwatuye menshi, ntari uwafashije abantu benshi, ntari uwakoze ibintu byinshi mu itorero, ahubwo ni uwizera wese atarimbuka. Nuvuga ngo ushobora kwizera ntacu uratanga, ukamera nka wa mwambuzi ku musaraba kuko yizeye ntacu atanze atabatijwe, ariko agatsindishirizwa no kwizera akarokoka. Ubwo rero itorero ntabwo rigengwa n'amategeko, ahubwo itorero ni ubugingo, naho idini ni uruhurirane rw'amategeko. Nizo mpamvu navuze ngo umuntu akwigisha kwambara atakwambika, umuntu akakwigisha kurya atakugaburira. Hano Yesu yaravuze ngo ubu bwoko bunshimisha iminwa ariko imitima yabo ikamba kure. Bansengera ubusa kuko amategeko yabo ari inyigisho zaba ari amategeko y'abantu. Bisobanura ngo hari amabwiriza y'abantu bakurikiza bakigengesera. Uko kwigengesera nto kwatsindishiriza abantu kandi ntikwabahesha gukiranuka. Nuvuga ngo ushobora kuvuga ngo nzasenga 10 ngo kiranuke, ntibyashoboka. Ubwo no kuvuga nzasoma Bibiliya buri munsi ngo kiranuke, ntibyashoboka. Kuko itorero ari Imana ishaka abantu, kandi abakora nabahamagawe sabubahiriza amategeko. None se ubwo pastor babantu bavuga ngo nubundi niba nzajya mu ijuru Imana irabizi, yego ubo bo wababwira gute? Oya, ubutumwa bwiza buramamara. Nuvuga ngo uwinangiye ntizera ubutumwa bwiza yumvise ni uzarimbuka, uzabwumva rero akabwizera azakizwa. Akubwo nyine bya nduvuze ngo Imana ishaka abantu mu itorero, yego none akaba kwemera akaba no kwanga. No kuvuga na babandi ishaka bose siko bemera. Oya kare Imana irambuye ibiganza, nuvuga ngo umuntu ashobora kuramba ibiganza ashaka guha abantu, ariko abakiriye bakabijana, ariko nshobora kurambura ikiganza ntubishikire. Ubwo narenze ko irambuye ibiganza nyine na babantu bose muri rusange bisanga. Oya, Kristo ni kuri bose kuko ari igitambo citeka, kandi none akaba ari impongano yacu n'abari mu isi bose, ariko abo bantu bose ntibemera iyo mpongano. Ubwo nukuvuga noneho rero twahamagariwe umudendezo muri Yesu ku itorero. Ariko mu Bagalati ibice 5:13 ravuga ngo bene data mwahamagariwe umudendezo, ngo ariko ntimugire uwo mudendezo rwitwazo rwo kugendera mu mubiri. Bisobanura ngo itorero ni umudendezo, ntabwo ryongera gukorera imitwaro. Nko kuvuga ngo tuje muri Noheli gusenga ku munsi wa Noheli, ibyo ribaye itegeko. Kuko utagiye gusenga kuri Noheli ugasenga ikindi gihe wakumvirwa, ariko hari abashobora kuvuga ngo ntiwakumvirwa. Bamwe basenga ku isabato bavuga ngo udasenga ku isabato ntazaja mu ijuru, iryo rihindutse itegeko. Udasenga ku cyumweru ntazaja mu ijuru, iryo rihindutse itegeko. Mu Baroma rero ho haravuga kuko ari umudendezo, ibice 12:5 haravuga ngo umuntu umwe yubahiriza umunsi umwe akawurutisha iyindi. Nta kibazo Imana igenzura ibyo yakozemo niba binejeje, undi agafata iminsi yose akayihwanya. Icyo Imana ireba ni ibyiza bakoze mu munsi, ntabwo ari izina ry'umunsi. Uvuga ngo wakoze neza ku wa mbere arakizwa,
kandi Imana iramwumvira, n'uwasenze kwa kabiri Imana iramwumvira, n'uwasenze ku cyumweru Imana iramwumvira. Ariko iyo habaye iteye ubango Imana yumva basenze ari uko basenze ku isabato iba rihindutse idini. Imana yumva basenze ari uko basenze ku cyumweru iba rihindutse idini, nta mudendezo. Icyo gihe abantu bahora bikanga rero ngo ngo wa munsi uratambutse ntasenze. Ntumenye ko usenze ku cyumweru no kuwa mbere nawe yumvirwa ngo wasenze ku sabato. Ubwo bisobanuye ngo wenda dugende kuri cya kintu bavuze ngo mbere abantu bagenderaga ku mategeko y'amategeko 10 n'ayandi mategeko ya Mose. Noneho nyuma yuko Yesu amaze gupfa amategeko asohorezwa muri Kristo. Niba yaramusohorejweho iki gihe hakaba hari abantu bakivuga ngo mugomba kugendera kuri ano mategeko, bakabifata nk'amategeko bigahita bihinduka idini. Nizo mpamvu ndi kuvuga urutonde rw'amadini akomeye ku isi. Navuze Hinduisme, vuga Buddhisme, vuga Zoroastrianisme, vuga Judaisme, vuga Islam, vuga Animisme. None ndavuga ngo Christianisme yo na abantu bashatse kurigira idini ariko ryari itorero. Ubwo niba abantu bose bagendera ku mategeko nka kimwisezerano rya kera uko byari bimeze batabinyujije muri Kristo Yesu bakabifata amategeko aboha. Abahamya ba Yehova baravuga ngo umuntu w'umusirikare ntiyaja mu ijuru, ibyo ni itegeko. Abadive bakavuga ngo umuntu ukora ku isabato ntiyaja mu ijuru, ibyo ni itegeko. Abapantekote bavuga ngo umugore wambaye ipantaro ntiyaja mu ijuru, ibyo rihenditse itegeko. Ni ukuvuga ngo ayo mategeko yose niyo atuma idini rya itoro rya Christianisme ryitwa idini. Ariko ubundi ntabwo ryakiswe idini kuko Imana yaremye Adamu na Eva tubavukaho. Ariko abantu ntibavuka basa, abantu bavuka baresha uburebure, abantu ntibavuka banganya imbaraga, ariko twese Imana iratwemera. Nizo mpamvu rero usenga kane ku munsi ntabwo ari itegeko ry'Imana ngo musenge kane, ahubwo ni itegeko ry'idini. Wasenga kwa kane cyangwa ugasenga rimwe cyangwa ugasenga gatatu, ariko iyo habaye igipimo riba rihindutse idini. Noneho rero bibaye igipimo niho bacangira kwikanga ngo kuki atakoze ibisabitya kubera ko atakoze ibisabitya. Ushatse kuvuga rero ubu muri iki gihe ngiye kuvuga mu wenda nko mu madini. Ubwo mu madini yaba aturuka muri Christianisme. Niyo navuga arimo abageni n'ubundi cyane cyane baba abakristo nyine bemewe bazajya mu ijuru. None ya madini yandi wavuze Hinduisme ninuza yandi yose wavuze abatemera Yesu. Ubwo bose bo barangije gucibwa hiteka. Abayuda muri Judaisme mbere ya Yesu ryari ukuri ko bagendera ku mategeko, abayubarije bagatsindishirizwa nayo abayumviye. Ariko Yesu amaze kuza bagombye kuva muri ayo mategeko bakemera Yesu. Abatarabivuyemo ngo bemere Yesu rero bazacirwaho iteka. Ubwo Judaisme niyo igitegereje ko Yesu azagaruka azaza. Ni igitegereje ko Yesu azaza kuri bo ntago bemera ko yaje. Bo ntibabyemera. Bemera ko hari undi mu Yesu bategereje ukundi gucungurwa. Noneho rero icyo nshaka kukubwira ni ukuvuga ngo iyo habaye amategeko arongera akaboha, ariko idini ni umudendezo. Ubwo rero mbyumvishe neza ubwo abadivantiste bari mu bantu ni idini nyakuri ahubwo kuko bo bagendera ku mategeko. Aya yose amakominote yose ni idini, na metodiste ni idini kuko ari ibyigenderaho bitari ibya Yesu. Bose bihinduye amadini bari kuba Christianisme nk'itorero rigahinduka ubugingo. Imana yacu dufashe kugira ngo tumenye gutandukana idini n'itorero. Itorero idini ni uruhurirane rw'amategeko n'imihango abantu banyuriramo kugira ngo bashake Imana, niyo definition. Na itorero ni umubumbe w'abantu bake bahamagawe n'Imana, none Imana ikabishurira muri Yesu Kristo atari bo bayishatse ahubwo ari Imana yabatoranije, noneho kumvira kwabo bagahinduka abana b'Imana. Imana idufashe kandi dukomeze tuve mu madini tuje mu itorero mu izina rya Yesu Kristo, amena. Mana turagushimiye turaguhimbaje kubwira ijambo ryawe. Ndagushimiye ko waduhamagaye, ndagushimiye ko wadutsindishirije, ndagushimiye ko waduhaye gusa n'ishusho y'umwana we kandi ukatwereka ubwiza bwawe. Uri mu ruhande rwacu igihe cyose, nta umubishasha azaturuka iteka ryose. Twarahamagaye kandi twaratsindishirijwe n'ubuntu bwawe, nta kiguzi twatanze, ariko amaraso ya Yesu yasheshwe ku musaraba niyo adutsindishiriza kugira ngo duhinduke abizera
bashimwa nawe, itoro witangiye ukaricunguza amaraso yawe mwami, uryiteho muri iki gihe cy'imperuka, abantu bari mu madini atandukanye, abantu bashaka Imana bashakisha ubwenge bwabo, abantu bakurikiza amategeko yabo ngo bazagera ku Mana, ariko Yesu Kristo niwe watwihishuriye. Ndagushimiye kuri kumwe natwe uyu munsi wa none, urusheho kutwihishurira, n'abatarakwemera bakugane mu mahanga yose, mu izina rya Yesu, amina. Pasiteri Mpazibirego Pierre, nimero ya WhatsApp ni 078 666 966 20 078 666 966 20 kuri channel ya Gusenga Everyday. Murakoze, Imana ibaha umugisha. Amen. Gusenga Everyday, gusenga buri munsi. Nusenga uzanesha. Nunanigwa gusenga uzaneshwa. Senga.